Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Reka dusome ijambo ry'Imana. Zaburi ya 56 umurongo wa 11 kugera ku wa 12 haravuga ngo: Imana izampa gushima izina ryayo, Uwiteka azampa gushima izina rye. Imana niyo niringiye sinzatinya, abantu babasha kuntwara iki? Hansubiremo: Imana izampa gushima izina ryayo, Uwiteka azampa gushima izina rye. Imana niyo niringiye sinzatinya, abantu babasha kuntwara iki? Haleluya! Imana ishimwe kubwira ijambo. Ariko ndagira ngo duhindureho gato, turisengeremo ubu, twe kuvuga muri nza, uvuge ubu ngubu. Uyu munsi Imana iguhaye, uyu munsi ubu ngubu, ubyiyatureho ubu ngubu, ubishyire mu mwuka wawe ubu ngubu, ubisengeremo ubu ngubu, kuri iyi saha nyine iyi ngiyi, aho utangiriye gusengera. Ucyumva iyo video, iri jambo urihuze n'umunsi wawe, urihuze n'ubuzima bwawe nonaha muri present. Amen. Wishyira mu nzagihe ni ubu ngubu. Reka noneho ndivuge ubu. Imana impaye gushima izina ryayo, Uwiteka ampaye gushima izina rye. Arabimpaye ubu, ampaye gushima izina rye ubu nonaha. Uwiteka ampaye ubu nonaha kumushimira, gushimira izina rye rikomeye, gushimira izina rye ry'icyubahiro. Imana niyo niringiye, ndayiringiye ubu ngubu. Ntago ntinya, sintinye, ndakomeye, sintinye. Abantu babasha kuntwara iki? Abantu barantwara iki? Abantu barangira gute? Haleluya! Ubu niho duhagaze, ubu nyine tucyumvira ijambo niho tugiye gusengera. Narisomaga kugira ngo wumve uko uri buze gusenga ubu. Haleluya! Ndagushimira papa, shimwa uyu mwanya mwama, kakanya uyu munsi, kuri iyi saha no kuri uyu munota, singizwa mwami. Ndagushimira kubw'umunsi uduhaye, ndagushimira ukinguye ikirere, ndagushimira ukinguye ubuzima bwacu, ukinguye undi munsi wongeyeho. Turagushimiye, ndagushimiye nonaha mwami. Akira amashimwe kubwa buri kimwe cyose ukinguye ukaduha, uduhaye kugushima, uduhaye gushima izina ryawe, uduhaye ineza yawe kugira ngo twongere tugushime, utugarutseho ngo twongere tugushime. Ng'Imana impaye gushima izina ryayo. Haleluya! Mana urabiduhaye, wongeye guha akanwa kacu amashimwe mashya. Ndagushimiye, turabyakiriye, kuduhaye kongera kugushimira, tugusize hejuru, uduhaye kongera kugushimira, utugiriye neza, kongera kuduha kugushimira mwami. Haleluya! Izina ryawe ni ryiza, iki ni igihe cyo gushima izina ryawe. Haleluya! Haleluya! Kuri uyu munsi ni umunsi wo gushima izina ryawe. Elohim, El Shaddai, Sabaoth, ni igihe cyo kugushima dukoresheje amazina yawe, dukoresheje izina ryawe ryera, dukoresheje izina ryawe ry'ububasha, dukoresheje izina ryawe ry'ubushobozi bwinshi. Haleluya! Shimwa, ndagushimiye Mana. Niwe twiringiye, turabihamije. Mana ndakwiringiye, sintinya, ntawe ntinya. Umuntu yabasha kuntwara iki? Ko twe turinzwe n'amaraso yawe, ko turinzwe uyu munsi n'imbabazi zawe, ko turinzwe n'ineza yawe, ko turinzwe n'ubushobozi bwawe, ko turinzwe no gukora kwawe, ko turinzwe n'amaboko yawe akomeye, yayandi aturamira umunsi ku munsi, yayandi atugota, yayandi atuvugira. Haleluya! Ko turinzwe mu nzira zacu zose. Umuntu yabasha kuntwara iki? Uwiteka ari mu ruhande rwanjye. Haleluya!
ninde wavuguruza imigambi y'Uwiteka kuri njye? Nawe. Uyu munsi ntacyo ndi bube. Abari bampagurukiye bamware, kuko Uwiteka mpaye kongera gushima Imana. Haleluya. Abanyitiranyaga bimenyekane, kuko Uwiteka mpaye kongera kumushima imbere y'iteraniro, kuko Uwiteka ndemeye andi mashimwe akaba yampaye, kuko Uwiteka mpaye kongera kuvuga izina rye, mu izina rya Yesu, kuko mwiringiye, kuko mwikomejeho, kuko ari we nahamagaye, kuko ari we nabwiye ibyanjye, kuko ari we nizigiye, kuko ari we wo kwiringirwa gusa. Haleluya. Ndagushimiye Mwami. Urakoze kuduha andi mashimwe, urakoze kuduha kongera kugushima, urakoze kuduha kongera kuvuza impundu, urakoze kongera kuduha gukoma amashyi dushima, urakoze kongera kuduha ku ndirimbo dushima, urakoze kongera kuduhagarika imbere y'iteraniro dushima, urakoze kongera kuduha za mikoro ngo tugushime. Urakoze Mana. Oh haleluya. Urakoze kongera kuzamura ibyiringiro byacu mu kugushima, urakoze kongera duhamya gukora kwawe. Urakoze Mwana. Ntacyo abantu badutwara, ntacyo badutwara, kuko duhaye uyu munsi ngo tuwunezererwemo aho turi bujye hose, ibyo turi bukore byose, ibyo turi buvuge byose, ntacyo turi bube. Turi kumwe nawe umukomeye. Ndagushimiye Yesu, ugize neza. Komeza uganze uyu munsi mufatanyije n'amashimwe wazanye, mu izina rya Yesu. Uyu munsi mu izina rya Yesu aho turi bujye hose, kandi ibyiringiro byacu biri muri wowe Mwami. Turabikubwiye Mana, turakwiringiye. Oh haleluya. Urakoze Mwami. Wabonye ibyiringiro byacu ko biri muri wowe, ukaduha kugushima. Twakiriye aya mashimwe wazanye, twakire gushima izina ryawe, twakire gushima imbabazi zawe, twakire gushima icyubahiro cyawe, twakire kugushima hafi na kure. Haleluya. Guhamya ineza yawe. Amen. Amen. Imana ishimwe. Reka nkwibutse, niba ari ubwa mbere, ukore subscribe, kandi mwibuke musangize n'abandi babyuke bisengere. Shalom shalom.